Ubuyobozi bw'urugaga rw'abayenjeniyeri mu Rwanda buvuga ko akenshi abayenjeniyeri batabona imyitozo ihagije bakiri ku ntebe y'ishuri, akaba ariyo mpamvu bahabwa imyitozo ituma bamenyera imikorere n'imiterere y'akazi, nk'uko Nkubana Dismas, perezida w'urugaga rw'abayenjeniyeri mu Rwanda, bisobanura. Mu by'ukuri ibyo bakorera buriya kuri za university babyita practicals, bakumashansiye bakajya muri laboratory bakagira ibyo akora, ariko iyi ngiyi niyo internship cyangwa se kwimenyereza twavuga nibyo barimo gukora. Ntabwo universities kenshi zibabonera aho bajya ku masite kugira ngo bimenyereze umwuga. Ubu ngubu bwo ariko muri uyu mwaka twanakoranye amasezerano na university ya hano yingi ya yahoze yitwa Christian Engineering, University of Engineering, twakoranye amasezerano nibyo bita MOU kugira ngo tujye dufatanya nabo aba bana barangiza kwiga tubashakire aho bimenyereza mbere yuko batangira akazi. Nibura tubamenyereza amashansi ya korate kugira ngo umwana atajya kuri shansiye agahura n'icyuma kikamwica kuko aba atarageze kuri shansiye n'umunsi n'umwe. Kandi akazi kabo mu by'ukuri nka engineers ni akazi ko kuba ku mashansiye kenshi. Abanyeshuri bakirangiza kwiga babanza gutoranywa n'urugaga rw'aba engineers mu Rwanda binyuze mu nzira y'ibizamini, ariko bikanaturuka ku mikoro y'urwo rugaga, bagakora amahugurwa hanyuma bakabona gutangira imenyereza mwuga. Iki ni icyiciro cya mbere cy'abaye engineers basoje ibizamini n'amahugurwa. Ubu noneho baje kuri tere kureba uko kazi gakorwa. Ababaye engineers bimenyereza umwuga bari mu byiciro bitandukanye: abubaka inzu, abashinzwe iby'amazi, abakora ibijyanye n'amashanyarazi n'abandi. Bamwe muri bo batangaza ko imyitozo menyereza mwuga izabafasha kwitegura guhangana n'abandi ku isoko ry'umurimo. Kuba tuje ahangaha bizadufasha, tuzabona ibintu byinshi bya pratique bizatuma kariyeri yacu itera imbere cyane. Kuba wavuga ngo ugiye kwaka akazi ahantu bakubaza experience waba ufite, kuba rero turangije mu ishuri na experience nimwe dufite, ariko ibingibi bizatugirira akamaro, bizatuma hari aho tuva hari naho tugera. Akazi ntago ari ugupfa kukabona, ahubwo iyo uzi icyo ukora akazi urakabona. Ibingibi rero biradufasha kuko twebwe tuzaba tuzi icyo dukora, dushobora gukorera iwacu kuko tuzi ibyo dukora, ariko dushobora no kujya n'ahandi bakeneye abakozi nkatwe, bakeneye abantu bashoboye nkatwe. Ni ku nshuro ya mbere imyitozo nk'iyi ihabwa abakirangiza amashuri makuru y'imyuga. Urugaga rw'abayenjeniyeri mu Rwanda rukaba rutangaza ko ruzakomeza kongera ubumenyi abazaba binjiye muri urwo rugaga uko amikoro azagenda aboneka. John Bicamumpaka, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.